Zooming. You are Tony. I am zooming. You know, we have a group. We have a group. Uba zooming. Ariko Imana ishimwe twishimiye kubana no kuzumi no kuzuminga gutyo nyine uko nyine ariko utacumye none ukamukurura umuntu ugakurura umuntu ubu nabwo tujye kugukura tukwinjize noneho mu buzima bwawe utubwire ngo bimeze bite kuki uhora wishimye iki nicyo kibazo cya mbere ubundi mbere nyimara gura neza ngaruka z'amateka ya jenoside kubera agahinda n'umubabaro mbuze ababyeyi mbuze inshuti n'abavandimwe wa mwana wavukiye muri bwa buzima kwisanga ku mihanda noneho nisanga ku mihanda ndi kumwe n'izindi ndara zatumye rero twirasa tukayadukubita ibikoresho tugacoma ariho dushakira zafri urumva rero umuntu wabaye muri frizis icyo bita squing ukimusuzatoranya bawe manu mu masaha y'urukerera rwo kuri ya gatanu tariki 26 Gicurasi isa 9 za mu gitondo nibwo hamenyekanye inkuru y'upfu rutunguranye rw'umukozi w'Imana Pasteur Theogene. Mu kigano gito umuvugizi w'itoro ADPR amaze guha imvaho nshya yemeje ko Pasteur Theogene Niyonshuti yitabye Imana. Ati nubwo bitaratangazwa ku mugaragaro ariko twamenye ko Pasteur Theogene yitabye Imana asize impanuka ubwo yavaga mu gihugu cya Uganda. Yahamirije imvaho nshya ko aya makuru yamenyekanye agana saa 9 z'igitondo cyo kuri wa gatanu. Pasteur Theogene Niyonshuti yamenyekanye ku izina ry'Inzahuke nyuma yo kuba mu buzima bwo ku mihanda mu mujyi wa Butare n'uwa Kigali nyuma yakira agakiza. Ubuzima bwa Pasteur Theogene Niyonshuti burihariye cyane kuko mu mwaka 1995 Niyonshuti Theogene yari umwana wo ku muhanda, icyizere cy'ubuzima cyari cyarayoyotse. Yari yakiriye nk'uzabo mu muhanda kugeza Yesu Kristo agarutse kujya n'itorero rye mu ijuru. Mu mwaka wa 2019 nyakwigendera avuze ko afite abana batatu yabyaranye na Uwanyana Asia ndetse agirirwa icyizere n'itorero rya ADPR ririmo inshingano z'igipasiteri. Niyonshuti Theogene yinjiye mu buzima bwo ku muhanda yirwanaho nyuma y'ibikomere yasigiwe na jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka 1994 yasize umuryango wishwe. Umwana wari waravukiye mu muryango wishoboye mu mezi atatu gusa ubuzima bwe bwarahindutse aganiye umuhanda akawirirwaho akanaharara. Mu buhamya yajyaga atanga yigisha urubyiruko yavugaga ko ku muhanda yitwaga Muhere ubusauri yahindutse Paulo. Nyakwigendera Pasteur Theogene yigishaga akoresha amagambo yisanisha n'ubuzima bwa kera bwo kunywa urumogi no kurara mu tubyiniro. Pasteur Niyonshuti yivugira ko ari umwe mu bakozi b'Imana batarya iminwa iyo bigeze ku ngingo ijyanye no gutanga ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo. Turamo nka kimwe cya gatatu abari cyamo ko mwana hari abantu badutumaho akakubwira ngo mera uriya muntu umutumye kwa Theogene cya kwaruna akahita gupyeta kwa ati ntawe uzi amagambo navuze mwana sare ndayishyura mwana ariko nawe ntago ari abinda sare de niki gutyo mbese ndebye mbona yuko byanze bikunze nawe hari kintu ari bukura niyo mpamvu anyeretse kugira ngo ayome ayama mbone ko aranda ari bukura yose mbona yabaze amadolari 1000 ngo ninka amaye umushombo witwa Christophe musabi umugisha muri Calvary ntabwo yamshese ari abantu badupyeta mana kagupyeta no muri restaurant kakuzana isani galaga abantu bapyeta bagapyeta n'ibiryo n'indaga ati yarurire kuko aramize uko niyo wasindagira ntibikunda ku rusosi iraca ku ruhande rero abantu barapyeta ubusanzwe avuka mu muryango ukomeye ariko nyuma ya jenoside yabayeho mu buzima bugoye bwatumye bibuka inzira yo kwicira inshuro. Muri ubu buzima yari atunzwe no gukora mu kinamba ndetse ngo warangaraga amuri hafi yasangaga mutwaye umuzigo we. Nyuma yo kuramberwa n'ubu buzima bwo gushakira amahoro mu rumogi n'ibindi mu mwaka w'2003 nibwo Pasteur Theogene yafashe umwanzuro wo kwakira agakiza ndetse agahamya ko akigahagazemo yemye na bugingo n'ubu aho Imana imuhamagariye.
Pasteur Theogene wajyaga asaba urubyiruko kureka ibiyobyabwenge mu kwitaba Imana kwiwe. Urusengero yinjiyemo bwa mbere muri 2003 nirwo yabereye umuyobozi mukove muri paruwasi ya Kimisagara. Mu buzima bwe yarenze imisozi azamuka iyindi, yarafite ubuhamya bukubiye mu bice nka bitatu birimo ubuzima bwo ku muhanda, uko yakiriye agakiza cyangwa se uko yakiriwe n'abakristu, kurambagiza ndetse no kwerekanwa yambaye inkweto z'abagore yari yatiriye, ndetse we no kwicara mu bisubizo by'inshingano za gipasteri. Shingira no kubateza no gutanga igaburo ryera. Ejo bundi bagabanyije abakozi nanjye barako. Bahera kubatarize ndigendera ariko avati kakane ni kagaruke gakomeze kadufashe guhiga banwara umwe. Urenge ndi kubwiriza umuhamagaro wanjye, ndumva ngomba kubwira abandushye ko Kristo aruhura. Abanywa itabi barireke. Mareke ganje ari frizi va kwa data. Ese papaste. Yero z'umunezero wa Yesu. Tukura muri Yeremiya 17:7. Hahirwa uwizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro byishimo. Mureke ganja, mureke weed, mureke icyuma. Ebana mureke ibikoresho umuntu ukurikiye zooming. Turakuzuminze ngwino kwa. Gira doza mayi mwana ya kubwiriza kuri televiziyo. Urawufita ahubwo sinumva utagiye se. Shimye Imana ko nanjye mu bantu icyaka niyo nguza umuriro. Nguza umuriro kuri telefone. Hayitaza ngo niyo shuti teuje. Nundi hazaga nyiri geto nyiri cyoda. Niyo hazaga nyiri nzu none ndaguri muri yo. Hakaza nakubwacho kanyikira abazimu. Mbese ubuzima bwose mbayemo ndashimira Imana ihindura amateka. Kandi uretse nibyo ndi n'umwana w'Imana. Nzajya no mwijuru. Ntago ntago mbaza ngo mbese izina ryanjyanitse mu gitabo nzajya mu ijuru Imana yararinze. Turabizi. Nyakwigendera yajyaga avuga ko nyuma yo kubura ababyeyi be Imana yamushumbushije ikamuha abana basa nabo ku buryo ngo iyo yabivugaga yabaga afite ishema ku muryango utazimye, kuko hari n'abandi bantu bamukomotseho. Yajyaga avuga uko yibuka iwabo bari bakize bafite imodoka imujyana ku ishuri, ariko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka 1994 igasigabo mu muryango we bose bishwe ntawe bafitanye isano n'umwe usigaye. Mu rugendo rwo kwakira agakiza niyo nshuti yabaye ikimenya bose mu gihe cye yarazwi cyane mu banyabirori yarataramaga agakesha. Umunsi umwe ahubwo hari mu ijoro nibwo umucyo wamuviriye mu buryo bw'iyerekwa abona ubuzima yabagamo afata umwanzuro kubireka. Uburyo wari sahuri ku muhanda yahindutse Paulo mu rusengero n'inzira itangaje cyane. Yigeze kubwira ikinyamakuru bagiranye ikiganiro ko yari umugambi w'Imana kuko yakijijwe, ngo yaraye mu kabari ka Calvados inyabugogo. Ati nari naraye mbyina anywa inzoga simenye ko arizo za nyuma nafataga. Nijoro aho nari nagangitse nagendere mu buryo bw'iyerekwa mbona ubuzima bwanjye uko bukurikirana bwose, uko nabuze ababyeyi, uko natangiye gushaka amafaranga, uko nayapfushije ubusa, uko nagiye mu biyobyabwenge, inzoga nanyoye n'ibindi. Iriyerekwa ngo ryararangiye nibwo natashye ndavuga ngo Mana igihe namaze nkorera Satani kirahagije, uhereye none nje kugukorera. Icyo gihe ngo yegereye umugore w'umukristu bakoranaga, aho yozaga imodoka aramuganiriza amubwira ko Imana imufiteho umugambi mwiza. Ati naratuye ndabohoka, andambikaho ibiganza akinsengera, nabonye umucyo mwinshi imbere yanjye, niyemeza ko ngiye guhaguruka nkagenda mvuga ko Yesu Kristo ari we wenyine utanga amahoro. Bwakeye njya muri Nibature niga inyigisho shingiro z'itorero, baza kunyakira ndushaho kwegera Imana cyane, nayigenda imvugaho byinshi kugeza mbaye pasteri. Agikizwa yahuye n'ikigeragezo gikomeye cyo kutizerwa, kuko bamubonaga bakekaga ko yahinduye amayeri ashaka kubacuza utwabo. Mu kubara inkuru y'ubuzima bwe yajyaga avuga ko yageze aho yasohokaga mu rusengero abadayimoni bakamuhobera, babikoraga atari urundi rukundo ahubwo bakekaga ko hari ibyo yaba yibye akabishisha. Pasteur Theogene Imana imwakire mu bayo. Banguriye inyama abantu bangurira imi, nanjye nubakimi amahema ibishofe ni 10 nyama zitumenda karanga imicerumu
Tanzania uburya nenze ku Tanzania ngo bawuteka mipira ureka harundi bateka mipira ibirungo byipira nero mbakora namase nicyocyozo mambi yanabyiri nzishira muri cyacu jaridimana kirimo namakaro kirimo namakaro icyocyozo barakiza n'abagitereka ngo nyubakirwe marya nzana babana twabanye ku muhanda mbashakira amataxi arabazana ninjye babwira ngo munkurikire bake Abateraniye pastor wa fini kanaga baduteza mate tujende faraza dukora ikiro cyo kwishima nawe ati imana yamaye iki kigeto namwira bakona nta kindi mbagira ngo mbahe rwa rukundo babuze rero icyo nico gikorwa nakoze ariko umuso wo gutaha inzura hari no gushimira abantu ariko mbanze nyisangiremo nabo twabanye